Mu burezi urwego rw'igihugu rushinzwe amashuri y'imyuga ubumenyingiro na tekiniki rushishikariza ababyeyi n'abana kurushaho kwitabira aya masomo kuko akenewe cyane ku isoko ry'umurimo. Mu gihe hari abanga kuyagana bavuga ko yagenewe abadashoboye kwiga andi masomo. Patrick Rurangangabo nibyo akomeza atubwira. Leta biciye muri TVT yatangiye gahunda yo gukangurira ibigo kurushaho kumenyekanisha ibyo bigisha haba ku bana n'ababyeyi hagamijwe kongera umubare w'abagana aya masomo y'imyuga ubumenyingiro na tekiniki. Ibi bikaba bigamije gukuraho imyumvire ya bamwe bacyumva ko aya masomo yigwamo n'abana bananiwe kwiga andi masomo ya siyansi. Icyakora bamwe mu bana baganye aya mashuri bavuga ko ubumenyi bahakura mu mwaka umwe buhagije kuba batangira kubyaza amafaranga nk'uko inshuti Credo na Ishimwe Siyoni biga mu kigo World High Mission School giherereye mu mujyi wa Kigali babivuga. Navuga yuko ibyiza byo muri TVT byo ni byinshi kuko TVT yo yigisha pratike ibyo umuntu agomba gukora cyangwa se action y'ibintu. Kuvuga ngo muri ndumva nashobora no kujya ku kazi natangira ngo gukompeta kuko bakwigisha pratike facts ibintu ndetse na action pratike uburyo ibintu wabasha kubikoramo ukabikora wihuse kandi neza ndetse ubyikora. World Mission ni ikigo gitanga opportunities nyinshi. Hari ibikoresho bihagije n'ibyiza byinshi. Urebye twiga ibintu tuma ubwonko bwacu bufunguka tugatekereza hanze atari mu ishuri gusa ahubwo tunatekereza ibintu twakora mu kazi. Ahubwo niyo waba ukigamo umwaka umwe gusa hari icyo nawe ushobora gukoramo. Rukundo Innocent ni umwe mu bahagarariye ibigo byigisha amasomo ya tekiniki World High Mission School inaherutse guhemberwa gutsindisha neza avuga ko ubumenyi baha abana bunabafasha gukemura ibibazo biri hanze. Ibibazo ati uyu mwana ahubwo yitegereza yivanye kumbe uyu mwana ibyo yiga ni ugukemura ibibazo biri muri community akoresheje bwa bumenyi afite. Icyo ni kimwe mu byagezweho ikindi kugira ngo kinakureho urwo rujijo rw'uko abana ba joininga cyangwa se biga amashuri ya tekiniki imyuga n'ubumenyingiro ari abana batsindwa cyangwa se bananiwe kwiga nuko dufite abana batsinze hano kubera ubugiye umwaka ushize twagize umwana wa mbere mu ishami ry'ikoranabuhanga muri software development kubera ubugihugu. Uyu mwaka barahembwe nk'ishuri rya tekinike ryatsindishije neza mu mashuri y'igataha kubera ubugihugu mu mashuri atanu. Ibi byose ni ibikuraho urujijo ku mubyeyi wicara akavuga ngo birashoboka ko ari amashuri yigisha abana bananiwe kwiga ntabwo umwana yabuwa mbere kubera ubugihugu mu ishami ry'ikoranabuhanga. Uwase Dolphine ushinzwe ibigo bya TVT mu karere ka Gasabo asaba ababyeyi guhindura imyumvire ko amasomo bigisha ari amwe mu yagezweho ku isoko ry'umurimo. Hari abana benshi baza bayijyamo yahava ashobora gukenera umukoresha muri za nganda cyangwa mu bindi bintu bitandukanye ariko by'akarusho nubwo utabonye ako kazi ko gukoreshwa n'undi ariko ashoboye kwikorera kandi mu kwikorera agaha n'abandi akazi ugasanga noneho ababonye akazi babaye benshi kurushaho kandi ibintu bigakorwa mu buryo profesionali. Mu bukangurambaga bw'ibigo bya TVT bumaze ukwezi bugamije gukundisha abana bazagiye mu mashuri yisumbuye kuzarushaho guhitamo ibigo byigisha imyuga ubumenyingiro na tekiniki kugira ngo binagabanye umubare w'abashomeri mu gihugu. Patrick Rurangangabo, Radio Salusi, i Kigali. Urakoze cyane Patrick Rurangangabo.